ibingibi binyuzwa kuri YouTube ni content zitandukanye ariko aba batewe muri yombi nyuma yaho binangiye umutima bakanga kumva umuburo wari yari yaravuze neza yuko izatangira guhagurukira ibi bikorwa by'urukoza soni binyuzwa ku miyoboro ya YouTube byatangajwe rero kuri byatangajwe tariki ya 16 na tariki ya 6 Gicurasi nibwo rwataye muri yombi abantu 6 ni ukuvuga urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha tariki ya 16 Mata na tariki 6 Gicurasi ni ukuvuga tariki 6 Gicurasi ni ejo bundi ngute rwataye muri yombi abantu 6 bakurikiranweho icyaha cyo gushyira ahagaragara no ku mbuga nkoranyambaga ibiteye isoni ujye ubibona nawe kuri YouTube ugasanga hariho nk'ibintu ubona hari na televiziyo nimwe bize guhagarika niba nibuka neza sinibuka izina ryayo neza cyo gihe batangira umukwabo mbere atari ejo bundi barabahagarika barabatumize muri RIB wenda nubwo hari n'umusore nzi nawe bigeze kubikamo gatoya kubera ko yakinishaga abana batoya kandi akabakinisha n'ubundi zo content zirimo illicit content zitameze neza rwose wabonagaho udukobwa ngo twigize utubikira ngira ngo abo ngabo bashobora kuba ari uwo mutipe yanazize kuko ndumva ariyo mpamvu ndi kubibuka kandi wabonaga kuko ari utwana dutoya uretse ko wenda byo kwiza imyaka byo atari byo bari banibanzeho gusa ariko na content yakoreshwaga ukabona ko ari ikibazo gikomeye aba bakurikiranwe rero kuri iyi nshuro ubwo abantu benshi bakomeje kubivuga bageze ngo wenda batawe muri yombi muri iki gitondo oya wabyumvise ko ari ku matariki atandukanye abafashwe mu kwezi kwa 4 ndetse yemwe n'abafashwe ku itariki 6 mu kwa 5 abakurikiranwe harimo Francine w'imyaka 24 ngo afite umuyoboro wa YouTube witwa Fanny TV 250 iradikunda Temistocle uzwi ngo nka T-Bless we afite imyaka 27 ngo akagira umuyoboro wa YouTube uzwi uzu muhungu we yavugaga ibiki nawe yavugaga ko nakoresha cyangwa niwe ahubwo nyiri nge naba Star Kings niwe nyiri umuyoboro wa YouTube okay naba Star Kings ndabariye bangena ndebo ndeba nyina tumira abakobwa bakaza nyina bakavuga bakamubwira ukuntu ngo bakora ubushinzi n'iki byose byo byose bakora mu byaje ubundi ngiye nsigaye nyoberwa hari indi cyano yitwa Kigali Magazine niyo yuwo nguwo T-Bless Gasore Pacific uzwi nka Yakamwana we ni umwe mu baba batumiwe kugira ngo akine n'abo bakobwa ujye ubibona rimwe na rimwe hari ibiba byanaje bakanabipostinga n'ahantu bari kuvuga bati ko umuhungu ameze ate wase Natasha w'imyaka 20 reba nk'imyaka 20 koko umwana w'imyaka 20 ngo agiye kuri YouTube agiye kwigisha abantu ngo ukuntu akoresha ibitsina bye ukuntu icye agikoresha iyo gihuye n'icy'abandi urumva kandi iyi myaka nibyo bituma bigenda byoroha buhoro buhoro ko abandi bana nabo bavuga bati kumbe biriya ni ibintu bisanzwe none n'umwana atungana none ushobora no gusanga hari nk'umukobwa ufite ikinyabupfura runaka wifashe ugize imyaka 23 akavuga ati what karakanda kangana kuriya kandushe ibintu basigaye bumva kwifata ngo birishemo yigo ni birishemo kuko hari ubwo atabwira ati ngiye se mumeze nifate mu rugo bararoga niyo mvugo bajya bayikoresha ngo iwacu se bararoga yego n'undi witwa Gaju undi yitwa Uwimana Jeannette bose bafite imyaka 20 nabo ni imyaka 20 n'utwana tubona rwose ariko bano bantu hari ngiye wenda nabariya twabarenganye cyane kandi abahungu bo ubusanga bo bari muri production bari kuzira yuko bari muri production nibo baba bateguye ibyo ngibyo byose bari buze kuvuga gusukisha amafaranga akenshi araza kumbwira ati akaranywa umwana uri ku muhanda baba ndi bita indangamirwa wenda cyangwa se bitewe n'uwo barangamiye akaza akamubwira ngo akamusanga ku muhanda ati urakorera ngahe wenda n'ibitanu ku munsi akamubwira ati ngenda guha 10 mva he tujye hariya n'ubundi unyibwirira ahubwo ibyo wari ugiye gukora nibyo ukora ubishyire mu magambo yari abakeneye kubimenya yego ushobora no kuba umusitari nawe wenda ukagira n'ukuntu bikwinjiza ni gutyo bagenda bashuka abantu
nubwo naba leta abashyigikira ijana ku ijana ariko njyewe mostly narenganya bariya babateguye content bari buze guha abantu aba bantu rero ntago baba bafite YouTube channel imwe yonyine ngo bagaragaraho ahubwo bagenda bimuka bajya ku mashene atandukanye kuko ibi byango babikoze mu bihe bitandukanye aho babikoraga mu biganiro byanyuraga ku mashene ya YouTube harimo iyo Kigali Magazine ari yitwa Umurava ngo nira Fan TV n'uwitwa niyitwa Sawa Sawa Show ngo nirya Kabagari TV ama TV nayo ama TV rwose agiye kuzarikora abafashwe rero bari kuri Libya Nyamirambo mu gihe dosiye zabo ziri gutunganywa kugira ngo zoherezwe mu bushinjacyaha ariko umwe witwa Francine we ngo dosiye yarangije koherezwa mu bushinjacyaha ibi bintu rero abantu bajyaga bakinisha ibintu ndizera neza yuko ubwo batangiye kumva ko biri seriye urumva nuwa se Natasha nayo yamaze koherezwa mu bushinjacyaha gukorera rero ibiterasoni nimwe nakubwiye ko niba utaruzi ko ari n'icyaha ubimenye ni icyaha giteganywa n'ingingo y'ijana na mirongo ine n'eshatu y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange uhamwe n'iki cyaha ahanishwa igifungo kuva ku mezi atandatu ariko kitarenze imyaka ibiri ngaho wumve rero gukora ibiterasoni mu ruhame gutukana mu ruhame n'icyaha giteganywa n'ingingo y'ijana na mirongo itandatu na rimwe y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange hamwe n'iki cyaha uhanishwa igifungo kuva ku minsi cumi n'itanu ariko kitarenze amezi abiri ndetse n'amafaranga harimo n'amafaranga kuva ku bihumbi ijana kugera ku bihumbi magana abiri ashobora kandi guhanishwa gukora imirimo y'inyungu rusange mu gihe kitarenze iminsi cumi n'itanu cyangwa se kimwe gusa muri ibyo bihano bashobora gucibwa amande cyangwa se agahabwa icyo gihano gisimbura igifungo nk'imirimo ifitiye inyungu rubanda icyaha ariko cyo gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa se urusobe rwa mudasobwa ni nacyo cyane kibareba cyo kimwe na cya kindi cyo gukora ibiterasoni ibiteye isoni mu ruhame kuko n'ubundi niba babikoreye imbere ya kamera babizi neza ko biri buze kujya kuri YouTube ni nko kubikorera mu ruhame n'ubundi yego hanyuma icyo cyaha cyo gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina cyo gihanwa n'ingingo ya mirongo itatu n'enye mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha ni itegeko nimero mirongo itandatu ryo muri 2018 yerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga abakoze icyo cyaha rero bo bakahamwa n'icyo cyaha bahanishwa igifungo kuva ku myaka itatu cyo kirakomeye ni nacyo bakurikiranweho bariye imyaka itatu ariko kitarenze itanu kandi nta kintu kirenze nakoze kuko barabizi psychologically people are likely to be attracted by the illicit content the sexual content kuko bikurura abantu benshi muri rusange nubwo bwose abantu batabikwemerera ngo bavuge bati ndabireba ibyo bintu mbishishikariye ariko hari umubare munini w'abantu bareba ibintu biri muri iyo kategori ni kimenyimenyi iyo ubirebye koko ugareba nk'izo views ubona uretse ko nyuma y'igihe bicika amazi ukabona nyine n'ubundi abo bantu ni nko guta umwanya so uragiye uriyandaritse bajya banibuka yuko abo bakobwa ejo bashobora kubyara imyaka hari igihe izabazamukana bakagera aho bagakura mu mutwe isi yarabigishije noneho akagira isoni z'ukuntu umwana we azajya areba nyina ari kwiyandarika mu ntuzo mu ruhame si n'ibyo ngibyo gusa ubundi hari nk'abana bantu wenda bakoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo bukwiriye niba barabacishaho amakuru urumva bano bantu niba bavuga koko kuri YouTube hacaho ibyo bintu bidakwiriye biraza guhesha izina ritari ryiza no ku bandi bakora ibintu byiza yego niba se koko wumva niba umuntu avuga ati ngiye sinajya kuri YouTube ibintu abantu bakora ni ibintu bidakwiriye cyangwa yafungura YouTube akagenda agasanga aho yaka cyangwa se n'abari abandi bagenzi be baba bafunze si n'abo ngaho gusa wenda hari n'abandi bazafungwa ugasanga hariho ibintu nyine bituma mbere y'uko babafunga babanje bakagira
babivuyemo bega baranasebya nabandi bandi bakora uwo mwuga babivuyemo ubundi bakashaka ibindi bizima bakora kandi ibingibi iyo waburanye neza ukanagaragaza yuko rwose ushobora guhinduka n'ibiki byose haba hariho za alternative nk'ibingibi regardless ko n'icyaha cyaba kigeze ariko hari giye baguhanye n'imyaka isubitse yatari amakosa nyine ya hatari ariko ikibazo cyaba ngaba ni ukuvuga ngo bakubonye wabisubiyemo gato ni subira cyaha rero ko naho ntambiyaga ibirimo reka tuve ahangaha ku buhanga bw'ibyuma ni haza message please let me know cause turashaka kugira na interaction n'abadukurikiye kugira ngo twungurane ibitekerezo kuri iki kintu kuko ngewe ku bwanjye byarambabazaga kubona abantu bafite uburenganzira bwo kuvuga uko bashaka no gutondagira izina ry'umuntu uwo ari we wese bashaka ubwo nubwo rwose turi kuvuga ku bintu bigendanye n'urukoza soni hariho n'izindi shene nazo zishobora kuvuga ngo ziri kumena umuceri shaka kwinjira mu buzima bw'umuntu ku giti cye no gusebanya no kugira ute nubwo bwose ejo nari kubabwira ko gusebanya babikuye mu gitabo cy'amategeko aha n'ibyaha kuko ntago ari icyaha gusebanya ntago ari icyaha ahubwo byagizwe nk'amakosa ashobora kuregerwa izindi nkiko ziri civile zitari penal ikirego kikaba kiri civile ku buryo bishobora gutuma wenda umuntu aregera indishyi niba yarasebejwe cyangwa se yaravuzweho ibintu bikamugiraho ingaruka muri sosiyete ibyo nabyo birashoboka ariko ntago wabifungirwa ubu ngubu nshobora kugusebya wowe ngakora ku buryo ngusebya ntagututse ku bitutsi tuba tubizi nshobora kugusebya ariko ntagututse iyo ututse umuntu twabivuze neza yuko gutukana byo mu ruhame ni icyaha uretse ko cyoroshye nyine ni kuva ku mezi atandatu ariko ntabwo gishobora kurenza imyaka ibiri ufunzwe urumva ariko gusebanya byo ntabwo ari icyaha niyo mpamvu regisi hari igihe regisi ajya yiha kunsebya kandi turi hano muri televiziyo urumva nkimara kumubwira ko bitakiri icyaha Yesu uvuga ati ndaje ndagufite ariko by the way nta kintu twapfa buriya barakazi yego